Rona Moses ngo yaraje ngo agera kuri ya nyanja baramubwa bati dore ngo ikiri igihugu cy'isezerano ariko ntuzakigeramo akirebesha amaso ngo ntiyagerayo arise nayo nayo ngo igikombira kireba hakurya ariko kuzagiterura mama ya mungu bizasaba ko bafite nyirakuru w'umupfumu ye mbese ni nk'icyatuma ntuza rutsirita manuka ya nkuru rero nari nabaye nk'ushidi.